mu makipe mu makipe yose yakinye nyine yahuye n'amakipe ane mu kiciro cya mbere. Rayon Sport kabiri, Mukura kabiri, Amagaju kabiri na Marine kabiri, amakipe ane mu kiciro cya mbere. Match 8 na deuxième division babonye ibyibwo biborohereza. Nta nimwe kandi za Rayon zakinagana za Vision zakinagana. Igikombe hari ingingo cya gatatu aragishaka. Kugitike rwose aragikeneye nubwo Bugesera nayo kuko nta muntu w'ubutubeshye ubuyobozi bwa Bugesera nibwo ugeza bushaka cy'amahoro. Bishobora hari ingingo yo kugira ngo batamanuka. Ariko hari ingingo nk'umutoza ukomeye ufite izina uzu umumaro w'ibikombe nk'ibi niba ushaka akazi hanze babanza kuvuga ngo ufite igikombe watwaye. Francis Yonga Bilivingira. Uyu munsi rero niba hari ingingo yasubira muri Kenya cyangwa Tanzania kuko umutoza ufite intumbero yo gutoza hanze ntabwo yakomeza kugumanga. Niba ikipe ya Tanzania imushaka urugero kwa gatafite ibikombe bitatu by'amahoro mu gihugu. Kandi mu makipe atatandukanye Mukura Rayon Sport na Bugesera ikipe ntoyirwa no kumanuka. Icyo giye kuri hari ingingo n'ikintu gikomeye cyane. Icya kabiri kuri Bugesera isohoka idasohoka. Ibyo ngo se Bugesera ngo izasohoka. Banza twari igikombe byo gusohoka bize nyuma. Niba utazasohoka uvuga uti uwo twahuye finali nasohoke. Urahari. Je nta Bugesera cyo n'inyene n'igikombe. Hari ingingo ngo yizerera mu kuvuga ngo mu mupira uramutse uri ikipe y'umupira w'amaguru ukabona amahirwe yo gutwara igikombe cya shampiyona ibyo ni ibintu bizandikwa kugeza n'ikipe itakiriho rwose bazavuga ngo hari ikipe y'akarere yakinye finale itwara igikombe cya shampiyona arabati ibyo bintu iramutse kupe mu mupira Bugesera iramutse itwaye n'icyo gikombe niyo kipe ya mbere y'akarere irabitwaye igikombe kandi irabitanze urugero naho igeze ubu iratanga urugero yuko izi kipe zageze ikishi nyuma ngo rega ngo baje ngo amafaranga yabo ni makeya iyo Mukura yagitwayemo ni Mukura nyine ntago yitwa Huye FC oya izi kipe zose zitiri buturere nta nimwe iramanika kupi nta nimwe uyu munsi Musanze rusha cyane Bugesera amafaranga Bugesera atanga urugero ruvuga ngo we Musanze ni gukina demi finale tuhagera ni ihurizo kuki Musanze mu mafaranga ufite ushora kuri sezo kuki na kimwe cya kabiri utahagera byibura Bugesera yigeze finali oya Muhanga yigeze kugera finali kugitwara ntabwo agitwaye nibyo nta kipe ya karere iratwara igikombe Muhanga yigeze finali itsindwa na Kigali 2013 indi kipe ya karere yigeze finali ni Bugesera yitirirwa karere ya karere ni Bugesera nuko ngo Bugesera kigomba kurusha Muhanga ni ukugitwara si ukugera finali gusa na Espoir yigeze finali yatsindwa iyo na achievement igomba gukora. Bonfete harimo amasomo abiri kuri Bugesera gukomeza kwa Bugesera no kutsezerwa kwa Rayo. Somo rya mbere mu Rwanda. Gasogera turibuza kuyitinya mu Rwanda. Gasogera ngo turibuza kwirinda. Gasogera sezerera ya peri imikino ibiri. Ya ikintu cy'ambere kuri amakipe turera agomba kumenya ni iki? Nuko byose bishoboka niryo somo ririmo. Nuko byose bishoboka ku makipe turere kuba barwanira igikombe. Ni bisaba amafaranga menshi. Bisaba amafaranga menshi. Bisaba umutozo. Imyumvire no kumva ko ibyo bintu bishoboka ukabishyira mu bakinnyi no mu batoza kandi icyo kintu kigashoboka hari ingingo agishyize mu buyobozi bwa Bugesera Kennis yabishyize mu bakinnyi be kandi birashoboka na staff bavuye kuri mo kuri pe ni ikintu cya mbere kikore ko amakipe yose yo turere aramutsiye birinze icyo bita kugurisha amamace kugura abakinnyi badashoboye nzahari uyu kumva ko ikipe igomba kubaho kubera ko ibayo kubera impamvu za politike zo kuvuga ngo tuvane abaturage mu bwigunge tu iyo ntabwo ari papa siyo kuvuga ngo ikipe yicariyo ntabwo wakwicara kugira icyo uvuga ngo tubeho ngo ikipe ngo ibeho kubera gushimisha abaturage iyo ntabwo ari papa si abaturage bazishima kubera ko hari ibyo ikipe yakoze ntibazishima kubera ko ikipe yabaye umutako uba bimuhanga barishimye ntihari ikipe y'akarere ka Muhanga se nundi se umu barishimye turenge ibyo bintu tuvuge ngo ariko aka duvuge ngo umwaka wacu wa ikipe y'akarere runaka nibi tugomba kugera mu bisetting mu biharanire kandi mu bigere cya kabiri isomo rikomeye kuri Rayon Sport. Rayon Sport yamaze kwiyambura wa mwambaro w'icyubahiro cyayo rwose yamaze kwiyambura igifite nta gitinyiri gifite kandi iyo wakiyambuye iyo wiyambuye igitinyiro kugira ngo uzongere kugira icyo gitinyiro wasiri bisaba ko habamo impinduka mu buyobozi mu bakinnyi mu batoza ubu ntambara ahantu hose intambara iri muri Simba niyo ngiyo kugira ngo icyo cyubahiro kigire kubera iyo mpamvu niba itenserije kagukora mu jisho Musanze kazi kagukora mu jisho hari ubwo Bugesera irabigitinyike
cyo gutinyoni hari ubwo muhazi rabigitinyane urabataye ikuzo urabigitinyane yose iri sima nyuma y'ukurwamo n'amashujaa irabigitinyane kuko iyi faze n'umukinyoni Manchester United impamvu amakipe yose yisuzwe yagize ikipe isanzwe Moise yagize yagize hari kindi Covent rabango yabinsinze bitatu ariko nshaka kubyishyura voilà umunsi bya karindwi ariko Manchester nyayo Covent yajya bitatu Covent rikajya kudefend kagoma mu zambe akavuga ngo n'umunani ndawurya ariko baravuga ngo why not bitashoboka ko nabandi twabonye babasagarira nukuvuga ngo iyo ni nka kwa kundi reka mbivuge ni nka kwa kundi k'umuntu ni nka kwa kundi k'umuntu buri hariya mu muziko ari umuntu udasanzwe siri tukura babashiki bacu bakunda gukora amaherere amwe namwe mukaba mubona ari umukobwa w'umukapo cyangwa umuntu urenze ariko wajya kumva ngo yubahuka ngo n'agahungu kitwa ngo runaka ngo bararyamana gasanzwe kandi mwe muziko ari umuntu udasanzwe wicyuwe rutabaho wajya kumva ngo nguzi ko ararana ngo na muntu ngo wamayibobo nguzi ko nta muntu numwe bataryamana nuvuga ngo already uwo muntu yaba bimaze gutakaza akagaciro abantu bari bamuziho iyi Lyon Sport imeze nk'ikintu cyari gifunitse kibereye ahantu gifite donc ifite cover yari imeze nk'aka ifite nk'ikintu gifite cover ifite igitinyiro ariko abantu bari bazi ko ari zahabu kumbe abantu basobanukiye ko ibintu byose bishashagirana atari zahabu bamaze kubona ko Lyon Sport atari zahabu bamaze kubona ko ari zahabu y'inkorano buri wese yayikoraho nukuvuga ngo umukinnyi wa Bugesera arakubwiye navuganye n'abakinnyi ba Bugesera batoya bambwiye bati anta utubwize ukuri ikibuga cyaba kirimo Master Roger na Kevin iyi mediyani katurusha gukina twaba tuzi umupira cyane ganejuru 11 umwana ganejuru yaba ari 11 ganejuru yaba ari 11 nkananirwa ganejuru nkavuga ngo nzakina umupira wamaze kumva imyumvire umwana yamaze kugira yamaze kubona we na ganejuru nta difference yamaze kubona ko Master n'umuntu bita karambugire nta idirimba kipirimo bakiri basa ariko umuntu wahuye na Shibob nibyo Shibob arakuze ntari bukoresha imbaraga ariko arabizi ngo Shibob ntari ku rwego rwiwe no mukinyi wakinira gasimba muri sezo zingeze urumva itima ahita avuga ngo abedi ngo atansio ahita yikanga akavuga ati uyu muntu bimeze gukera gutya yari muri cyo ariko niba ari yatangiye gusagarirwa gutya kazungu niba ari hospital atangiye gusagarirwa icyubahiro cyagiye kugira ngo kigaruke ndabivuga mbisubiyemo nuko abimpinduka mu buyobozi bwa Rayo nuko abimpinduka mu bakinnyi ba Rayo nuko abimpinduka muri staff ya Rayo ibyo bintu bitabaye Sezita urabona ko Rayo Sport ayibaye Sezita izaba mbi cyane kurushaho nibitaba kuri Sezita izaba mbi kurusha uko wasirubite kubera ko aba bakinnyi bananiwe abenshi muri bizabagumana manaravuye muri Simba rya ajimya kingana naravuye yitsinzwe bareba bafite umuntu babyegeka babyegetse kuri nde wasiri manaravuye Simba atubwiye ngo ikibazo Simba ifite kiri hariya mu buyobozi abantu bo muri Simba bamugira umusazi turamutuka turavuga barbara yaje kubadirisha n'ibintu bitaruka kuva manara yavawe ntiduheruka igikombe kandi manara yajya kugenda yarabwiye ngo nabwiye ngo tugire ibyo tubadirisha n'abantu barabigaragazaga bati kipe murabona kipe isigaye isanzwe abantu ntibabyumva akavuga ngo ngo ino yatari Simba iragiye kugira ngo Simba ku bikombe bitatu mu cyumba kimwe irasabwa kumanyagura ikabunyagura ibintu byose ikatangira biganiro wabonye ko yavuye mu cyumba kimwe yakuye munana here ijya mu gikombe cy'igihugu mashujya ikoramo kipenshya yazamutse yego yakigomeye ikuramo muri champion inganya na IF yari Singida yangira itsinda mu cyumwe kimwe yavuye ku bikombe bitatu ariko ndere yuko ibyo biba abafana baravuze bati ntidushaka ubuyobozi nta numwe dushaka wasiri kubura ubuyobozi bwose ntitubushaka utsindwa rero yabigeze kurinda iki oya baba bafite babyegekaho ikintu kimwe giharaka kanya babyegeka se kurinda none n'umutoza n'abakinnyi n'ubuyobozi nini ubu buri muntu wari we wese utsinzwe kuri iyi Lyon Sport itsinzwe buri kuri buri muntu wese uri muri Lyon Sport sare masifuye neza ntawe yabyishaje kwije itimana 100% uzikera kiburuhira juste 100% batwitsa ahantu uruhira rugashimwa 100% wabishe he waraga ahantu nta hantu wakwisha kuko iyo umuriro watwitse nyine ahantu hose ntawe wakwisha ikintu cyabaye ku mugoroba ni iki Lyon Sport uyu munsi meze nk'uruhira hano hari uruhira ikintu kimwe urege umutoza byaragare ko adashoboye ariko umutoza arizanye abakinnyi ntibashoboye barizanye se ni ukuvuga ngo nta hantu ahariho hose ubuyobozi bwagomoka naka ngo yadutsindishe ntibishoboka buri muntu wese uri muri Lyon Sport na komite umutoza udashoboye yazanywe na komite ibintu byose izingiro biri ku buyobozi buri kuri komite Lyon Sport uyu munsi izabona miliyoni 500 ibo 100 by'amadolari kuko Lyon Sport ikeneye kugura ndabisubiramo ikeneye kugura abakinnyi 11
babanzamo ni nabyo narije kuvuga abitwa ko babanzamo bakaba insinzwe yo mu Bugesera yakomeje cyane isoko Rayon Sport igiye kwinjira kugira abakinyi nasigaza muri Rayon Kadimu Ndiaye umusimbura ariko master sorry umuntu bita Mitima naye nibeshye Kadimu Ndiaye Mitima Kevin ntibishoboka Kevin rwose ntimo muzagira ikarita yazagenda we ntawo Akimu se ntago amugumizamo Akimu yahaguma buriya ntacyo ntwaye Jivene na seru mogo ya haguma kuko afite kontra ntacyo bitwaye urumva mediane nyibutse abandi barimo Simana kubura urahera ruhandi kubura ntago numvise neza ngenda ko ngiye kukubwira liste ngenda Imana gasongo kuraliste mbere ko dutaha kubaguma muri reyo numuzamu ndi yayi wenyine Tamari Jugunya Serumogo Jugunya niwe muzanye bajyane Serumogo yamuvuze Serumogo kubera ko afite kontra nta kibazo nabwo ari mu Ariko muri asena mu bisero Nabwo ari mu bisero mugo na nakimo ntaga ari mu mukinyi w'ikipe y'igihugu Bakeneye abaxiare bandi babiri Bakeneye inyuma muri rebe Bakeneye abaxiare bandi bari basanga mitima hitima Bakeneye abazamu babiri bandi Bakeneye mediane irasigara mu muntu tuzabigaruka heje bya Rayon Sport na wasiri wayo Ibyare ni wasiri. None se ejo ari de Karayi. Jezu wari yambaye hara kuri TV wayikizeho. Abantu barayibonye. Abantu barakuzi kwanje ariko kamem. Oya na urimo. Abare uje uje inzu yuzuye itafarereka itari kubwira.